nabanje kubasuhuza abadukunda n'abadukurikirana mwese kuri YouTube channel Red Blue JD. Ngiri kuri micro nk'abandi Red Blue JD byari ibyishimo bikomeye cyane ubwo umukobwa uzwiho kuba ariwe munyarwanda kazi wa mbere watwaye indege cyangwa se bamwe dukunze kwita abapilote yarushingaga n'umusore witwa Olivier Habiyaremye w'umuhanzi w'injyana ya gospel. Ubukwe bwabo bukaba bwaberewe ahitwa Mombasa mu gace kitwa Diani kuri hotel yitwa Lantana Group Beach. Ubukwe bwabo bubaye nyuma yuko bamaze imyaka itatu bakundana, uyu musore nawe akaba ashimishwa n'uko ubukwe bwabo bwawe kandi bukarangira amahoro. Uyu mukobwa wibuka ko afite imyaka 28 kandi akaba ari umuvandimwe wa Nyampinga Kwizera Peace. Uyu mukobwa nawe yashimishijwe n'ubukwe bagize. Ubukwe bagize bwari ubukwe buciriritse, bwari ubukwe budahenze kandi bwabereye isomo abantu benshi. Nanjye bwa mbere isomo, nizere ko n'abandi bantu bwababereye isomo, bafite amafaranga ndetse baranishoboye, ariko ntago bakoze ibintu birenze cyangwa se ibintu bihenze nk'ibirimo birakorwa n'abari kurushinga muri iyi minsi. Ubukwe bwabo tubere isomo abantu bose, kandi twumve ko niba tugiye gukora ubukwe cyangwa tugiye kurushinga n'abo dukunda, gukora ibintu bihambaye atari byo bigaragaza ko dukundana nabo cyangwa se dukoze ibintu birenze bitangaje. Kurikirana ubukwe bwabo, ureba amafoto y'ubukwe bwabo uburyo bwari bumeze, imyenda yari irimo ntirenze aho babukoreye ntiharenze, ahubwo icyo bakoze ni ukwicisha bugufi bagakora ubukwe buciriritse bwerekana ko bakundana badakunda ibintu. Ndebera nawe ibyishimo byari bihari, rero uburyo bifotoreje ku mazi, amafoto aciriritse, imyenda bakoranye ubukwe, abari bari mu bukwe, ubukwe buciriritse, ubukwe bwa Kinyafurika, ubukwe butarimo ibintu bihenze cyangwa birenze, ubukwe bugaragaza urukundo, ubukwe bwakoze ku mitima ya benshi, ubukwe bwashimishije abatari bake, ubukwe burimo ibintu byiza cyane kandi atari ibintu bihenze, nta modoka zikaze, nta ki, babukoreye ku mazi, ari umusore yari yambaye utuntu duciriritse, ari umukobwa ntiyazanye amakanzu yabyacitse, byari ibintu bishimishije. Nizere ko biduhaye isomo Abanyafurika bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda ko natwe ubwacu ubukwe bukaze atari ubukwe uba watakajemo amafaranga menshi bimwe twita gusesagura, ahubwo ari ubukwe bufite igisobanuro cy'urukundo, ubukwe burimo ibyishimo nk'uko uri kubibona, bifotozaga bishimye, ubukwe bubarimo urukundo rubarimo kuruta kuba wakora ibintu bihambaye cyangwa se birenze usesagura. Njye rero kuri micro nk'abandi Red Blue JD komeza ukurikirana uburyo bwari bumeze ubukwe bwabo, ugire n'igitekerezo utanga ku banyarwanda bo muri iyi minsi barimo barashinga ubukwe, niba koko gufata amamiliyoni menshi cyane ukayamena mu gukora ibyo bigaragaza ko ukunda umuntu cyangwa gukora ibintu biciriritse birimo kubaha no kwicisha bugufi ari byo byihutirwa bitari ibyo kwirukanka wifotoza uguzana amamodoka ahenze ukodesha ahantu hahenze kugira ngo werekane ko ukomeye, kandi nyuma y'ibyo byose urugo rukazasenyuka rutamaze kabiri kuko wafashe inguzanyo cyangwa se wakoze ibintu bitari mu rugero rwawe. Abafite ubwo bushobozi n'abafite gukora ubukwe buhambaye bw'ubwabo bonyine bakora ubukwe bwa gisirimu kandi ubukwe budahenze, ubukwe buciriritse. Nshimishwa cyane nuko mudukurikirana muri benshi. Niba utarakoze subscription wibuke gukora subscribe, nuko manuko hasi ahantu hari akantu k'umutuku ukahakanda, ubundi ukaba uriyandikishije mu bazajya babona amavideo, ibyegeranyo n'ibindi bintu bishimishije bikunda guca kuri YouTube channel. Mukomeze mutange ibitekerezo ku bijyanye n'uburyo abanyarwanda n'abarundi n'abumva ikinyarwanda bose cyangwa se abanyafurika muri rusange bakora ubukwe, bagakora ubukwe buciriritse, bagakora ubukwe bufite igisobanuro nyacyo, butari ubukwe bwo gusesagura, butari ubukwe buzatuma mutandukana mutamaze kabiri kuko mwafashe inguzanyo. Ikaze mu kiganiro kandi mukomeze mubane natwe muri byose, mudukurikirane kuko no mu minsi iri imbere tugiye kuzashinga website. Njye wari kuri micro Red Blue JD, turabakunda cyane.